mutimana yo kwizerwa yo kwiringirwa irinde jambo ivugiye ibihe nibihe ikarisoza bikagaragara aho kugira ngo ibeshe imisozi yakwiburwa igakurwa yo kubw'icyubahiro cyayo muri kamere yayo ni nyangamugayo ntirobanura abantu kubutoni mu mahanga yose n'amoko yose irabumvira ntabwo ikibesha cyangwa ngo yivuguruze irindi jambo yavuze karisoza kuko ari na jambo yavuga ndori here irikurikira n'ibihe n'ibihe wisohoze wowe ntegereza wihanganye izabisoza wowe Nibari mwavuganye by'ukuri tegereza wihangaye izagusubiza yasezeranyije Aburahamu na Sara bari mu zabukuru kuzabyara Isaka yarabikoze yasezeranyije ubwoko bw'Abisiraheli kwizabakura mu buretwa kwa Farawo yarabikoze wowe uyiringire ukuboko kwayo ntikwaheze kwireke gukora ukuboko kwayo ntikwaheze Sonizi bizaba kuko afite icyo yambuye